David Ngongwichi. David niwe mbaza Ngongwichi. Uragiruti, izo mfu zaza mwenandi, zaza mwena FPL. Umu? Rero, awe na haricho na kukira. Mujukuri mwagari na wetuzi yungamfu, mwana na kukaragazu kuliki, hivyo weji yemi lakabati inarabikoze. Ayoko imana noga seti. Kwa ni chika wano vuga koko wali mwurugi uto, kwa wene wanyu, kwa nchiko wali mwurugi. Komeza. Komeza. Komeza nta kibazo. David yarabajije ikibazo wa musubiza. Okay, ndaho ndakomeye David we. Kandi uwiteka akomeze agwa mahoro n'imigisha biva kuri we. Ndetse n'abandi bose batekereza nkawe bafite ishyaka nk'iryawe. Uwiteka akomeze abarinde. Rero awe na haricho na kukira mujukuri mwagari na wetuzi imamfu mwana chaku karagazu kuliki hivyo weji yemi lakabuwa tina labikoze kandi ababu yivikira barabichene ye au kasa mwani mwana turose kuruhande labuga mwoya giwichi ungona achichechi uri ya vila za kutumu imana na wetu menya kuhari hivyo wenda na wa asho wana kubahishe imena rimwe na tulaza kuba tumutekereza ukundi kuntu kubera nyine we ntarashaka abakeneye ukuri bakumenya niba ukuri ntacyo kumumariye nareka bagukeneye bakunze ntarwa ari nangwa kagaragaza ariko ntacyo kumaze ntacyo kuvuze kandi ari ishingiro ry'amateka y'abantu cyane cyane b'abanyarwanda babuze ubutabera mu gihugu cyabo cyo ndagishoje kuri iyi ndirangamuntu yanjye rero irangamuntu ndayifite bwana David hehe irangamuntu urayifite iyo ranga muntu yawe David uramusobanurira ngo imeze ite biteye biti David ndayifite ariko kubera ko maze kuyihabwa kandi yari amakuru y'ukuri ndumva ngo ari kigo ubundi mu Rwanda n'ibigo bibiri ikigo gishinzwe iranga muntu icyo bita NIDA yego ari gishinzwe iranga imerere ari icyo bita Loda Loda ikigo gishinzwe iranga imerere icyo bakita Loda noneho nuvuga ngo NIDA ihererekanya amakuru na Loda kugira ngo umuntu nyine ahabwe irangamuntu ntabwo ushobora guhabwa irangamuntu udafite umwimerere udafite umwirondoro wuzuye njye rero kubera ko amarangamuntu bayatanga ndi mu bantu bayafashe mbere yego yego tanga ubuhamya bwawe twumve bwa mbere amarangamuntu mashyashya cyane cyane kuba rero nuvuga ngo nyihabwa amakuru y'iranga y'imerere yose yari yuzuye yanditse neza nta kibazo cyari none yaje byaje kugenda bite kwa kwikoraho rero kwigiye uko bategura ibintu bagira ngo wenda nubwo ngo bwabo wagira ngo bawufanda no bwimba yasaze urumva ibazi iranga munda yifite barandize ngo ba itani barambuze nitego ndeki tuite karandinze bajya mu iranga y'imerere no amakuru iranga y'imerere ryanje barayasiba arimo akibwira ngo umuntu ufite ubwo ni impimbano kubera ko amakuru ayigaragaraho ugiye mu iranga y'imerere uyu munsi wasanga atariyo ayiriho ubwo bisaba ikirere za kiranga y'imerere barikosora kandi kurikosora ntabwo bo barikosora iyo ugiye kubikosoza wenda warandikishemo nk'abana barindwi ugasanga harimo umwe abandi bose batarimo nuno wasanga waba waratanze amakuru ko mwasezeranye ugasanga mu barabanditseho ko muri abasiribateri mwaba muri abasiribateri mugasanga barabanditseho ko mwasezeranye ngo muzane ibipapuro mwasezeraniyeho mbese ugasanga ni ibintu by'amakuru
chenga chenga machenga yuzuyemo mwiranga mimerere y'imirenge yose 416 mu Rwanda. Ni ikibazo gikomeye cyane, abantu kugeza ubu bimwe ibyangombwa ntibabona serivisi kubera ako karengane n'iryo vangura ry'imonogosha cyane. Kuko sarabwo nyiranga muntu n'undi baye bakomeza kugenda bamigaho baye bashaka kugira muri baye irigise ubone imvuru komba ho mu gihugu kandi imbere ibintu byawe bitunganije. Nacyo rero witeka zarumva kugenda arinda bagomba kurinda kugenda mu Rwanda rero n'umunyarwanda cyangwa imere yanjye wifite na rijyane ati gihe kizagira wenda ibintu bijye mu buryo kandi ndabyiteguye n'abandi bo naba ntariho ntagira mwemere cyangwa nyiranga muri iki kintu gitunga umunyarwanda mu gihugu cye, gusa ndayikoresha igakunda ariko wajya kuhishe kureba icyo irangamire rigomba kuba rimariye n'igenamigambi leta y'u Rwanda ishingiraho igenera abanyarwanda uko bagomba kubaho, ugasanga nta kintu ugomba kugira ngo ntararemerere ry'uko ndi umunyarwanda ufite. Urakoze cyane kandi witeka komeza barindi. Murakoze murakoze cyane kuba mutanze ayo makuru, n'abandi benshi niko bibagendekera mu Rwanda hose mu turere twose tugize Repubulika y'u Rwanda. Abantu benshi bahunga ibyo, bamwe bari mu magereza barafunze kubera ingaruka z'iryo tekinika baba tekinitse. Ehe, ruhindisha ijambo, ni iryawe ni iryanyu. Ese imbagurwa ry'abantu ryazanywe nande? Imbagurwa ry'abantu mwirwa muvuga ryazanywe n'abandi? Nibyo rero wabimubwirira topista mugasanga ari gutera imigishinge. Uragira uti izo mpfu zazanywe nande? Zazanywe na FPR. Umunsi muza mugatera igihugu cy'u Rwanda ndabara wowe ruhindisha. Wanavuze neza ko mwari mu gihugu cy'u Rwanda. Nemeza mbwira isoni ngo mwe kubiteka agashi mugatinyuka mukaza muvuga ibintu bidashoboka. Abandi bararuciye bararumira, barumirwa babura ibyo bavuga. Nimwe mwirwa mururirimba kubera bivuze ngo mwaje kurimbagura abanyarwanda. Nimwe mwarizanye mutaraza ari ikibazo abanyarwanda ari bafite. N'abahunze muri 59 nta muntu bigize bica kuko ari mwaruzanye akaba ari mwirwa muririmba izo mpfu, nyamara zizabakurikirana kugeza no ku buvivi bwanyu. Murakoze. Hato utaza no kubishya ngo abahutu nibo bazanye ubwicanyi, reka reka. Iyo rero wijya hariya ngo ujye kwirirwa uvuga, kuko iryo uvuga tubifitiye ibimenyetso nawe urabihamije. Yes, uje kwisubiraho se? Uje kwisubiraho nabwo ubwo turagushyira mu rukiko kimwe n'abandi bagukubitira aha ngaha ku mugaragaro izuba ryo. Urakoze. Nta kumwihorera iminsi izabimwihisha kuko nta nubwo ngenzi n'icyaharanira kindi. Niba yumva ko abantu baba bahagurutse ngo bagaragaze ibintu akumva ko wenda ari ukubeshya, akumva ko runaka aramutse amenya amakuru ye akamenya ko ibintu byagenze, ko hari ishyano ryaba riguye. Ahubwo buriya sinzi rwose w'Imana nawe atumye mutekereza wenda nazi, ariko ntabwo byari bikwiye. Nibyo rero wabimubwira topista ugasanga ari gutera imigeri. Njye rero ntabwo ngiye njya nkunda abantu biyoberanya rwose kabisa. Sawura ko kubera ko ubundi twagiye tugira ibibazo hano mu Rwanda rwacu. Buriya abantu bitwa abacikacumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi, abantu nabo baguye mu mutego wa Sekibi bahatirwa kwemeza gushinja buri muntu wese utari umucikacumu uri mu gihugu cy'u Rwanda, kumushinja ko yakoze Jenoside yakorewe Abatutsi. Habayeho intambara nyinshi kugira ngo abantu baje bamwe na bamwe banasubira n'abavuga bati biramubeshyera bimeze gute, byiza ko ubwo gahunda ye yaba ipfuye. Ariko hari benshi bahatiwe kwemeza gushinja umuntu wese wari mu gihugu kabone n'ubwo yaba ataramubonye. Ubwo rero abo bemezaga muri ubwo buryo bazi ko baba bishyiye ntabigeze bashyirwa mu magereza. Abashyirwa mu magereza ni bakeya, abandi bagiye bicirwa mu nzira bajyanwayo, abandi bakicirwa mu magereza batageze imbere y'ubutabera kuko bazi ko igihe kizagera wenda bakarenganurwa.
Ibyo bizi nawe natubwira ibyazi